Mwongeye kwirirwa rero bakunzi ba Kayireme TV, umugoroba mwiza kuri mwe mwese tugiye gutaramana aka kanya. Nagira ngo tuganire ku kijyanye n'imyaka y'ubukure abakundana bagomba kuba bafite, cyangwa se imyaka buri wese yo kubaho kwe afite ingahe. Imyaka ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'abakundana, kuko mu buzima bw'umugabo ahora muri we yumva ko agomba kuba ari superieur, cyangwa se ari donc umuntu mukuru wo kubahwa, mbese ahora yiyumva ko ari umuntu uri hejuru cyane. Rimwe na rimwe rero hariho igihe imyaka ishobora guteranya abakundana, cyane cyane mu gihe umugore ashobora kuba ari we ufite imyaka myinshi kurusha umugabo. Ni ukuvuga rimwe na rimwe rero biteza conflit, ku buryo ushobora gusanga ugeze imbere ukagonga urukuta. Iyo barambagizanya rero nta kibazo kiba kirimo, kuko buri wese aba yiyoroshya kugira ngo ahure na mugenzi we babashe kuzuzanya, bitewe n'uko buri wese aba agamije kubaka cyangwa se abamushaka. Ibyo ngibyo rero bigatuma umubano wabo woroha, ariko iyo bamaze kugera mu rugo ntabwo hongera gukora icyo kintu cyo kwiyoroshya, ahubwo buri wese aba uwo yagombye kuba we. Buri wese nyine ahita yigaragaza mu ishusho ye ya nyayo. Icyo rero kigatuma noneho umugabo atangira kumva ko muri za responsabilité nyinshi umugore aba afite, muri kwa kuba serious k'umugore, kuko umugore yageze mu rugo atangira kwita ku rugo, kureba ibikenewe, gukurikirana amanywa nijoro abakurikirana urugo rwe. Usanga rero uko kuba serious cyane bitera umugabo ipfunwe ryo kumva ko ari uko uriya mugore ari mukuru kumurusha, ameze nka mama we. It's like the mother, wagira ngo ni nkaho ari mama we babana. Noneho agatangira gustikinga rero kuri cya kibazo cy'imyaka, yuko yamurushaga imyaka myinshi, agatangira kuregreta cyangwa se kwicuza icyatumye amushaka, n'ibindi. Ibyo byose rero nibyo ngewe nagira ngo uyu munsi buri wese abirebeho, atekereze yavuga ati se ubundi imyaka ntagakwiriye kujya munsi n'ingahe, iyo nagakwiriye kujya hejuru n'ingahe. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze icyiza cyakabaye ko nabura umugore aba ari we muto ku mugabo, kugira ngo bikunde bimacinge neza. Ariko byanashoboka ko bashobora kuba bangana mu myaka, nabwo ntacyo biba bitwaye, ni byiza. Igihe rero habayeho ko umugore aruta umugabo, hari imyaka ntarengwa nabura batagakwiriye kujya hejuru, kugira ngo barusheho kuba babana en harmonie, cyangwa se babana neza mu mahoro, bakundanye, bumvikana, bubahana, umwe atike kundi, cyangwa se nta kibazo cya complexe kibarimo hagati. Kenshi rero abakobwa nibo bagomba kwita kuri iki kintu cy'imyaka, kuko nibo bagira igihe akaba yakundwa n'umusore aruta. Ugasanga umusore ukiri muto ateresa umukobwa mukuru, umukobwa agashyira akabyemera, yamara kubyemera bazagera imbere bakagonga urukuta, cyangwa se bikabagora kubana. Ni byiza rero ko abakobwa, nubwo wabona urwo rukundo rw'igisagirane agufitiye, ariko bitekerezeho kabiri, kuko nugera imbere hazaba hakenewe ikirenze icyo wowe urebera hafi. Hazaba hakenewe yuko haba mwaplika izindi metode zo kugira ngo mubashe kubana. Iyo rero hajemo ako gatotsi ka complexe, niho usanga umugabo ashobora gucyurira umugore ngo n'ubundi ndakuruta, ngo nako n'ubundi uranduta, n'ubundi uri mama, waranshutse, wamfashe ku ngufu, n'ubundi se ninjye wakaguterese sinari bukwemere, n'ubundi n'utundi twinshi. Akagenda rero agukomeretsa umutima gahoro gahoro, nawe ukicuza icyatumye umushaka, kandi mu by'ukuri waramushatse umukunze, kandi nawe waragendeye no kubyo nawe yakubwiraga. Ni ukuvuga rero ahangaha niho abantu mubwira abantu ngo they have to think twice. Abantu bakwiriye kubitekerezaho kabiri mbere yuko bafata decisions ku myaka yabo bagiye gushakana. Ni iyihe myaka rero umugore adashobora kujya hejuru ku musore umutereta, cyangwa se ku mugabo bagiye kubana? Ni ukuvuga ngo imyaka nabura umukobwa ashobora kukurusha mukarushaho kumvikana, nabwo nta kibazo, ntibibateranye. Ni kutagerenza imyaka 5. Ni ukuvuga ngo umukobwa aramutse akurusha imyaka iri hejuru y'5, bitangira kuba ikindi kintu. Ni ukuvuga ngo bitangira kuzamo ikindi kintu. Ni ukuvuga ngo iyo bigeze imbere byanze bikunze bihinduka ikindi kintu. Ni ukuvuga ngo birashoboka ko umuntu ashobora kuba ari flexible, afite n'imico nyine yoroheje, donc yitwara neza
ku buryo mushobora kutabona ko hari itandukaniro riri hagati yanyu mu myaka, ariko noneho mwazagera imbere ugasanga biragoye, cyangwa se uwo muntu uri flexible akaba yabasha kubana nawe. Ariko imyaka myiza mutagakwiriye kujya hejuru. Umukobwa ashobora kuba arusha umuhungu n'imyaka 5. Munsi y'5 ni byiza rwose, ariko hejuru y'5 burya kiba cyabaye ikibazo. Umuntu w'umukobwa igihe arusha umusore imyaka 6, 7, 8, 10, 10 n'ingahe, ajya amenya neza ko ari nko gufata ku ngufu wa musore. Ntabwo ari byo, byagakwiriye yuko amurekera muri generation ye nawe akajya muri generation ye. Imyumvire, education bahawe, imitekerereze iratandukanye kuko ntibavutse muri generation zimwe, nta nubwo batekereza kimwe, nta nubwo babayeho kimwe. Nuvuga ngo ibyo bintu rero biratandukanye, bishobora kubatera ikintu cyo kutabana neza no kutaryoherwa n'urukundo bagakwiriye kuba bagirana. Nagira ngo rero abagore n'abakobwa bite kuri iki kintu kuko ni ikintu gikonta cyane. Umugabo rero mu gihe we noneho arusha imyaka umukobwa, igihe umugabo arusha imyaka umukobwa ni byiza, kubera ko imyumvire y'abagabo yumva ko igihe umukobwa afite imyaka myinshi anamurusha ibitekerezo azamuyobora n'ibindi. Ariko ku mugabo we kubera ko yumva yifuza kuyobora, it's okay, we ntacyo biba bimutwaye. Aho rero kutagira icyo bimutwara bifasha ko rwa rugo ruzabasha gukunda, kuko wa mugabo azahora iteka avuga ngo umugore wanjye ndamuruta, ndamufasha gutekereza, ngomba kumuba hafi n'ibindi. Ariko igihe cyose umukobwa ari urusha imyaka umugabo, ndavuga ati ni akazi ke, niwe mukuru, nkaho ari we ari mama wawe, niyo ngo ugatangira kumutererana mu nshingano kubera yuko uvuga ngo ni mukuru n'ibindi. Noneho rero igihe umugabo arusha imyaka umukobwa, bwo rwose ntacyo biba bitwaye. Ariko nanone hari imyaka myinshi cyane bishobora guteza ikibazo hagati yabo. Ese iyo myaka ni ingahe? Nuvuga ngo umugabo igihe arusha umukobwa imyaka igeze kuri 15, aho ngaho batangira kujya muri generation zitandukanye. Umukobwa agerageza kwikonforma, ariko imyumvire n'imitekerereze y'umukobwa n'iy'umugabo biratandukanye. Ni hahandi ujya kubona ukabona umugabo ahora ibintu byose umugore akoze abisuzugura, avuga ati uyu muntu nta bitekerezo, ni umwana. Noneho ugasanga ntibometa kuri onde zimwe, ntibajyana ibitekerezo hamwe, ntibatekereza kimwe, ntibigendana hamwe. Ibyo rero bigatuma umubano wabo uzamo igitotsi. Ni byiza rero yuko abakundana nabyo bagomba kubireba. Nabura umusore ashobora kurusha umukobwa imyaka 5, 6, 7, 10, ariko iyo byageze ku myaka 15, 20, imyaka iba ari myinshi cyane. Biba ari nko kuvuga ngo uwo mugabo nyine arishatse, agiye kujya yitekerereza buri kimwe cyose, azahora iteka yumva ko uwo mugore nta kintu yamugezaho mu bitekerezo. Ariko ibyo byose twongereho ko bitari ihame. Ntabwo ari ihame. Ushobora gusanga couple ziri muri iyo range tuvuga ko ari dangerous, ariko zibanye neza. Ni ukuvuga ngo urugo ni unique, buri rugo rurihariye, ni umwihariko. Niyo mpamvu tutagomba kubigeneraliza, tugomba kumenya neza ko hari n'igihe haba exception, izo ngo zikabana mu mahoro kandi barutana iyo myaka yose. Biterwa rero n'umuntu na kamere ye, nuko yarezwe, naho yakuriye. Ibyo byose birashoboka. Mbabwire neza ngo mu rukundo nta muntu uca akarongo, kuko nta kintu kimeze nk'icyabaye muri rwa rugo, nta kintu kimeze nk'icyabaye hariya. Ujya kubona ukabona bimwe birabaye bimeze kimwe n'ibyabaye hariya, ugahita ubona par experience ko biriya bishoboka 100%, ariko ugomba no kumenya neza ko hari n'ibitaba kandi mu zindi ngo byaragiye ariko bigenda. Aha rero niho mbwira abantu ngo baho mu rukundo rwawe, wigereranya urukundo rwawe n'umubano wawe n'uwo mukundana n'urwa hariya. Cyakoze amakosa abandi bakoze yigiraho, wowe uyakureho mu buzima bwawe. Niba hariya hari amakosa yabaye agatuma bigenda gutya, wowe wiba ari kubigenza kugira ngo ubashe kurinda ubuzima bwawe. Ubwo rero nuko mbyumva. Nifuzaga ko nyine icyo kintu cy'imyaka kiba clair, kuko abantu bakunda kukimbaza, bakambaza ese ni yihe myaka myiza, ni yihe myaka y'ubukure. Abantu rero bajye babimenya ko challenges ziba zirimo ni izo ngizo mbabwiye, ariko nazo zitari 100% mu ngo zose, ariko zishobora kugera kuri 80% mu ngo nyinshi zagiye zishakana barutana imyaka
muri ubwo buryo. Ni ukuvuga ngo icyiza ni uko washakana n'umuntu mungana, cyangwa se umugabo ari we uruta umugore, umukobwa ari we muto, ariko noneho diferanse d'age yo ku mugabo uruta umugore ntirenze 15, hanyuma diferanse d'age ku mugore uruta umugabo ntirenze nabura imyaka 5. Ubwo rero naho ngaho ngarukirije iki kiganiro. Haramutse hari ikibazo wifuza kubaza, wakibaza kuri nimero yanjye ya telefone 0788 hanyuma ibitekerezo byanyu bikangeraho nkabasha no kubisubiza. Ndayisubiramo ni 0788 hanyuma ibitekerezo byanyu bikatugeraho. Ndabakunda cyane, bye bye.